Ça va, Seg? Aha, wamenya ari bikise. Si
Coup de bâtiment. Ni va dire ni tro. Mi ci non ho. Poi che ci c'ho. Ma non è tutto. Ah, Cin. Non c'è te se ora ho fatto non so. Pura ngombora. Come lo puoi ricana? Niente, se tu ricomi. Oia, ma non ti agomba. La ho tenuto truffa. La ho nemmo fatto truffa. Mi sento. Manuk. Manuk. Tirano. Se che tu hai chiesto. Manuk, hai asso. Carandi. Ujye umenya ko uri mwiza. Naberwa ko ndi mwiza se gute kandi gatese yarabisariye. Gatese. Esa ubwo mbwira. Cyanjye bigeze he iminsi wampaye harenze he amezi abiri yose. Bya gatese nari mvugishijwe ariko nyine by'iminsi naguhaye ibyo nyine cyane unyibwire ko byarenzeho rwose pe nta gitekerezo mfite cy'urukundo cyaba kibi cyaba ikizi nta gitekerezo mfite cy'urukundo cyane ko mbona ufite n'abakobwa benshi bakwirukaho umugabo yafunze azira guswera umukobwa w'abandi umwana w'imyaka 18 yarongoye umukecuru w'imyaka 50 abaturage bo mu cyaro bararira yo kwarika umukozi wo mu rugo yakijijwe no ku betting amafaranga ijana yonyine ngabarira rwose nakubwiye ko ibyo nyamakuru byo nabishaka indaya zakubisha umugabo zimuhora kutazishyura abasore ntibashaka kurongora kubera mikoro make akira amafaranga akira muri bride shower basigaye bigisha bashangazi basigaye bigisha gucimyeyo Bashangazi barasaba abapare gutegura grumushaho maze bakigisha abahungu kwisiramuza yabeshye umukobwa ko afite imodoka amubenga ku munsi w'ubukwe na amafaranga ijana yonyine ukitwara icyo iyo umuntu asomye amakuru umushinga wo kunyonga igare watumye umukobwa yiyubakira inzu bamwe mu bahanzi b'ibyamamare ngo baba bagikuzimu na amafaranga ijana yonyine ugatwara icyo nagongura rwose igihe Na amafaranga ijana irebera ihera amaso dore inkuru ni nyinshi zirimo rwose
akira dore urasoma umenye byo hirya no hino uko biba bimeze bakoze cyane bimwe mu bihugu by'Iburayi imbwa ni itungo rikomeye riruta umuntu abahinzi b'ibirayi babuze ishoko ry'umusaruro wabo umunsi w'abantu babi ugiye kuba vuba hanga iki kinyamakuru n'amafaranga ijana ukagitwara akora jana tvaho nga ubeshya abantu batakuza hano muri karitsi pu imbwa gusa weho wajye ubundi ugendana nabo mureshya ubona ujya kutereta kwa muneza yaguha umukobwa we rero umunsi umwe azagukura amenyo ibintu uri kuza nibyo se rero rwo twana byo biri muri byo bihagaze ibinyamakuru wandika yapfo cyande mbwa po machangwe po nyarugunda toka toka po ukarisha ubi pacete cyanze po njya rero muri karitsi toka cyane kwa cyembwa gusa nyarugunda nyarugunda nyamo misose toka wa po tuzongera duhore gucuruza biragora umukiriya baraje ambazaje ndayishaka ndayibura hano hose ndirukanga umva byo ariko kugira ngo umva sinzi ubwo no kunusana amabikora uzi kugira ngo uzafate mu mutwe ngo kino kibitse hano kino kibitse ako nani birenze nuko ibintu mutayemenye ariko gye nabiberetse ko nibiciro biba bihari rwose kandi ibintu bigaragara yego sezegara none wako akenyeye igitengera abapadiri abacamanza bose ko bambara amakanzu ko mutababaza impamvu kandi ari abagabo none se muri ibyo byose uri igihe cy'imperuka kirageze imana igiye kurimbura bayigomeye abarya iby'impfubyi abahohotera ba abo ngabo inkoti izabarya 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 inkoti izabarya kandi bibabwira ni ijwi ry'Uwiteka ribivuze mubimenye ko inkoti izabarya izabarya rwose iri ni ijwi ry'Uwiteka ribivuze njyewe izabarya mucyumwe Je suis un peu plus de temps. Magambo arigerega magambo yashize ivuga umuntu we mbana kintu cyo kuvuga to makombe natambwe no twigendere tubasege tugende nyine bisubundi no gutabarana igishiye isi ya cumana urukundo ruganze hakenewe